Mwiriwe neza, uyu munsi tugiye kubacira umugani wa Nyashya na Baba. Kera habayeho umugore n'umugabo babyarana abana babiri, umwe bamwita Nyashya undi bamwita Baba. Haciyemo igihe kinini ababyeyi babo barapfa, abana basigara bonyine. Abana bamaze gusigara bonyine babuze aho baba, noneho birangira bagiye kuba mu ishyamba kubera ko bari barashakishije ahandi hose baba barahabura, bahitamo kujya kwibera mu ishyamba. Aho mu ishyamba bagiye baje kujya kuba mu rutare. Kera habaga hari ibitare binini cyane ku buryo abantu bashoboraga kujya kubibamo. Niko byagendekeye Nyashya na Baba bajya kuba muri urwo rutare. Rwari ahantu kure, kure y'ahantu, kure y'ingo z'abantu. Noneho Baba akajya asigara mu rugo, Nyashya akajya guhiga. Nyashya yataha agataha azanye ibyo kurya ngo asangire na Baba. Ariko hafi aho ngaho hari igisimba kinini cyahabaga, icyo gisimba kikajya gikunda kunyura aho ngaho kiza kumenya yuko habamo abantu. Kiza guhiga ko kizabarya kikabamara. Noneho Nyashya yaba yagiye guhiga Baba agasigara mu rugo, ariko mbere y'uko ajya kugenda babanje kuvugana ku masiri bazajya bakoresha kugira ngo Baba afungure. Baba yari aziranyeho indirimbo we na Nyashya, ako karirimbo turaza kukabaririmbira, ndaza kukabaririmbira mu kanya gatoya. Noneho umunsi umwe Baba yagiye guhiga, asiga Nyashya muri rwa rutare. Atashye hari akaririmbo bari baravuganyeho kazajya karirimba, Baba akabona gukingura. Noneho Nyashya atashye yaririmbye ka karirimbo, akaririmba avuga ati: Nyashya ya Baba nyugururira, nishe agakwavu ni akanjye nawe, nishe agakwavu ni akanjye nawe, nishe akanyoni ni akanjye nawe, nishe n'agashya ni akanjye nawe, byose nazanye turabigabana. Nyashya yakumva, Baba yakumva ko ari Nyashya uje, agahita afungura, akabwira urutare ngo rutare baruka Nyashya yinjire. Urutare rukamwumvira rugahita rwemera gukinguka. Noneho haciye igihe kinini, cya gisimba cyakomeje kumva ya ndirimbo ukuntu Baba ayiririmba, nacyo kigana rya jwi. Kimaze kwigana rya jwi, cyaraje ku munsi wa mbere kiraririmba, Baba yanga gufungura kubera ko yumvaga ko iryo jwi byanze bikunze atari irya Baba, atari irya Nyashya. Yanga gukingura igisimba ariko kiravuga ati n'ubundi ntabwo birangiye kizagaruka. N'ubundi cyaje kongera kugaruka, nanone kiraririmba birakinanira. Baba yanga gukingura. Yanze gukingura, Nyashya atashye, Baba amubwira ko hari ikintu cyaje kiri kuririmba nka we, Nyashya amubwira yuko ari ubwoba yagize ko nta gisimba kigeze kiza. Nyashya byamusabye kuguma aho ngaho igihe kinini kugira ngo azarebe icyo gisimba nimba kizagaruka kiririmba. Igisimba ntabwo kigeze cyongera kugaruka. Baba byaramucanze, bavuga yuko ari ubwoba busanzwe yari yifitiye. Ariko nyamara cya gisimba cyarazaga pe! Noneho Nyashya yongeye kugenda ajya guhiga, Baba asigara aho ngaho, cya gisimba kirongera kiragaruka. Noneho kigaruka cyarize rya jwi neza neza nk'uko Nyashya yaririmbaga. Nacyo kiraza kiraririmba, kiririmba neza neza nk'ukuntu Nyashya yaririmbaga. Noneho Baba ahita abwira urutare ngo nirubaruke. Urutare rurabaruka, rumaze kubaruka kirinjira, gihita kibwira Baba ko kigiye kumurya. Noneho ubwo Baba ubwoba buramwica, buramwica, ahita akibwira ngo: "None se sogoku, nkutekere agaki? Nkutekere akayuzi, nkukarangire akayuzi?" Igisimba kiravuga ati: "Nta kayuzi nshaka. Mbese nkukarangire utunyobwa?" Ngo: "Yego mwana wanjye, aho ngaho waba ugize neza." Noneho Baba barakibwira ngo: "Akari bugwe hanze ni akawe, akari bugwe hano mu nzu ni akanjye." Noneho arakaranga, arakaranga, akanyobwa kamwe kaba kaguye mu nzu. Ati: "Aka ngaka ni akanjye." Kiremera, kandi bari kugihenda ubwenge. Noneho haza n'akandi, akandi kagwa hanze. Akandi kaguye hanze, Baba ahita akinga rwa rutare. Urutare ahita arubwira ngo nirwifunge, ruhita rwifunga. Rumaze kwifunga, ahita asigaramo wenyine, ariko ubwoba bwari bwamwishe, yari azi yuko icyo gisimba kigiye kumurya. Noneho Nyashya atashe, Baba bamubwira yuko cya gisimba cyongeye kugaruka. Nyashya akomeza kubihakana, ariko nanone aba aho ngaho igihe kinini ategereje ko kizagaruka, cyanga kongera kugaruka. Noneho asubira kujya guhiga, asubiye kujya guhiga, cya gisimba kirongera kiragaruka, kubera cyari cyaramenye kuririmba ya ndirimbo. Noneho kirongera kirayiririmba, kiririmba neza cyane. Baba ahita abwira urutare ngo: "Rutare baruka, Nyashya yinjire." Noneho urutare rurifungura, rwifunguye cya gisimba gihita cyinjira. Noneho kuri iyi nshuro cyari kigiye kumurya neza neza. Ubwa mbere yari yarakibeshe, noneho no kuri iyi nshuro ashaka kukibeshya, ariko biranga, biranga, biranga neza neza. Noneho ubwo uzi ukuntu byaje kugenda? Cya gisimba yagishukishije kugikarangira utunyobwa n'utuyuzi, kirabyanga, kubera n'ubwa mbere ariko yari yarakibwiye. Cyahise kimurya. Kimaze kumurya, Nyashya atashe asanga urutare nta nubwo noneho rufunze, n'igisimba cyamuriye, hasigaye akaguru, niko cyari cyasigaje ka mushiki we. Noneho Nyashya ajya guhiga cya gisimba, ajya guhiga cya gisimba mu ishyamba hose, aragihiga, aragihiga mpaka akibonye. Kubera umujinya yari afite wari mwinshi cyane, nacyo cyari cyarariye n'umuryango wabo, nicyo cyari cyarabariye rwose, nicyo cyari cyarabamaze. Noneho Baba, nako Nyashya, arakibwira ngo agiye kucyica. Kiramubwira ati ntakibabarire ngo kimusubize umuryango we. Kiramubwira ati ngo: "Nutanyica ndi bugusubize umuryango wawe." Arakibwira ati ngo: "Nta kibazo, ngaho nsubize umuryango wanjye, ntabwo ndi bukwice." Cyaramubwiye ngo: "Kata aka gatoki ukuremo papa wawe nariye." Aragakata, akuramo papa we. "Kata n'aka ngaka ukuremo mama wawe nariye." Nako aragakata, akuramo mama we. Arongera kirongera kiramubwira ngo: "Kata n'aka ngaka ukuremo mushiki wawe nariye." Nako aragakata, akuramo mushiki we. Ibyishimo biramusaga rwose, yumva arishimye cyane kubera yari yongeye guhura n'umuryango we, yumva arishimye cyane rwose. Nawe ubyumvishije wakwishima. Noneho ariko n'ubundi yahise akica kugira ngo kitazagaruka kikongera kikabarya. Ahita atahana n'umuryango we, bajya kwishima kubera yari abonye umuryango we na wa mushiki we cyari cyarariye. Umuryango urongera urakomera, barongera babaho neza nk'uko bari babayeho kera. Sinjye wahera. Hahera umugani wa Nyashya na Baba. Nimba wumva iyi videwo yakubereye nziza, kora subscribe ndetse na like, mujye mwumvisha iyi migani n'abana b'iwanyu, ni myiza cyane, irafasha. Kora subscribe, ukore na like na share kuri bagenzi bawe. Sawa, murakoze.